Ko bataha. Kubera iki mwe mwahabonye gute? Kubera iki mwababwira ngo batahe? Twabibabwira tumaze kureba ukuntu natwe tumaze gusohora, tumaze kumarayo wenda nk'iminsi ng'amezi ngangahe, tukareba ukuntu hitwaye, tukababwira ngo nibatahe nabo. Ukigera ahangaha wabonye ari iki nyine washishikariza abo wasize? Nabonye ari heza cyane. Nabonye ari heza cyane no kutwishimira batwishimiye. Batahe. Nabonye batwishimiye hano. Murakoze mama. Nawe reka tuganire. Ukibona ko mu Rwanda hameze, ukurikije n'ibihuha bavugaga batugezeho bashobora no kukwica, ni iki washishikariza abasigayeyo? Abasigaye twabashishikariza kuza kuko twageze ino baratwishimanira. Ubundi iyo bariyo bababwira ngo mu Rwanda hameze gute, ni gute bahabangisha? Mu Rwanda bavuga ko haba, ariko twe tuhasanze mu Rwanda ari heza, hari amahoro. Ngo hari n'abavuga ngo ushobora kugeraho bakakwica. Ubuse ufite icyizere noneho ko batarakwica? Oya, nizere mbese ngira ko icyizere kiriho ko ntacyo botubwira, ko amahoro gariyo bakitubwira dusanze hari amahoro. Uri kugishingira ku icyo cyizere? Icyo cyizere kubera batubwiye ukuntu batubwiye, tubonye bari kudupokiya, bari kwishima, twumva icyizere kiriho. Mbese ni bya bindi bavuga ngo urukundo ni mugenzi w'Imana. Ingo. Urakoze mama. Wowe n'iki wabwira abantu basigayeyo bumvaga ibihuha ko iyo ugeze mu Rwanda baguhohotera? Urababwira iki rero muri Karakoma? Nabifuriza gutaha bitewe n'uko tugeze tugasanga u Rwanda ari amahoro. Ariko barababwiraga ngo mu Rwanda hameze hate? Ngo bajyaga baduteza ubwoba, ati abo ba FDLR, ati tugeze mu Rwanda batwica, ati tugumane nabo. Ngo ngubwo niho twabonye abo gusanzibiriza ko u Rwanda ari amahoro. Ngo batubwiye ati tunyuze mu HCR twagerayo tugasanga ni amahoro, none dusanze ari amahoro, muratwakiye. Abasigaye twabifuriza amahoro yo gutaha. Ubu nkawe usizeyo bande? Nta muryango wundi nsize, umuryango ndi kuwusanga mu Rwanda. Urakoze. Icyo twabifuriza, nabo bafite umuryango bakumva ko bataha hejuru ko twishimye, hejuru ko turi kubona ino mbega ari amahoro. Ubundi bababwira ko mu Rwanda ari habi gute? Baratubwira ngo mu Rwanda ni habi, ngo utaravukiyeho ngo wagerayo ngo bakakwica. Ngo banakuniga? Ngo bakwica. None mubibonye mute? Turi kubona mbega nta n'ikibazo, ari byiza cyane, turishimye. Sawa, urakoze mama. Ni iki rero mwabwira abantu mwebwe musizeyo, mukurikije amakuru bababwiraga mu Rwanda uko hameze n'uko muhabonye? Murabwira icyo abasigayeyo? Iki kintu nabashishikariza, mbonye uko iwacu bimeze, nabo ni ukubashishikariza gutaha bakaza tugafatanya. Ariko bababwiraga ukuntu mu Rwanda ari habi gute? Batubwiraga mu Rwanda ni habi, mu Rwanda habagayo inzara, mu Rwanda urebye nawe bakwica. Mu masaha make wamaze uri kubibona ute? Mu masaha make mpamaze ndi kubona nta kibazo, ndi kubona byose bimeze neza. Murakoze. Muraho? Ariko mwese muvuga Ikinyarwanda neza? Muranacyumva? Mvuga Ikinyarwanda? Ok, murakoze. Reka mbibwire, nitwa Murindwa Prosper, ndi umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Harimo Abanyarubavu muri mwe? Mugire gutya turebe. Muri bake, ariko nta kibazo. Ntabwo mbwira Abanyarubavu bonyine, ahubwo mpagarariye ubuyobozi kuri uyu mupaka, kuko muzajya no mu tundi turere musange abandi bayobozi. Iyo bavuze akarere, bamwe ntabwo mukazi kuko mwagiye hakibaho za komine, abandi mwavukiye muri Kongo, ariko akarere ni rwo rwego rw'ibanze rwegereye abaturage, rutangirwaho serivisi zose, ariko munsi yaho hakaba hari n'imirenge n'utugari n'imidugudu. Ubwo rero abo bose, aho hose muzahasanga abayobozi bari gufasha abandi baturage kujya mu cyerekezo cy'igihugu. Namwe rero turabishimiye, nicyo cya mbere nshaka kugira ngo mbabwire. Ndagira ngo buri wese ari kumwe n'undi umuhe ikiganza, umubwire uti: "Wahisemo neza kugaruka iwanyu mu Rwanda." Niyo ndamukanyo yanjye, uti: "Wahisemo neza." Nicyo cy'ingenzi kiri mu ijambo ryanjye. Ndagira ngo mbabwire ngo mwahisemo neza, kuko imyaka mumaze muba hanze y'u Rwanda, ni ubwo mugeze iwanyu mugiye kubibona ko iriya myaka mwakoreye mu gihombo. Murahita mubibona mutaragera no mu rugo iwanyu, sibyo? Ndababwiza ukuri, mugiye kubona ukuntu Leta y'u Rwanda ikunda abaturage. Mugiye kwinjira mu mabisi meza. Kuva uyu munsi kugera iwanyu muzaba mwitaweho na Leta, muzahita mubona umutekano, muzahita mubona ko Leta yacu yashyize umuturage ku isonga. Bikaba bitandukanye n'aho mwari muri, kuko mumaze igihe mubwirwa n'abantu biyitirira kubakunda, biyitirira kubahangayikira, ariko inyuma yabyo hari ikindi cyihishe inyuma, ari ugushaka kubashyiramo ubwoba, kubabwira ngo nimugume hano kugira ngo bo bakomeze babone impamvu yo kubayo, sibyo? Kubera yuko badashobora kubona indi mpamvu badafite abantu b'abaturage bavuga ngo turi kurwanirira aba ngaba. Ariko mugiye kugera hano mubyibonere, mwatangiye no kubibona rero.